Yesu nashimwe kandi amahoro y'Imana nakomeze kuba muri mwe, turabashimiye ko mwihanganye iminsi ishize ntabwo twari tumeze neza ku bw'umubiri ariko turimo dukira, hanyuma kandi Uwiteka ashimwe ko akomeje kubarinda. Hanyuma uyu munsi tugiye kongera tuganire ku magambo y'Imana yandikishijwe avuga ku kwikomeza kuri Kristo, ariko mbere reka tubanze dusenge. Data mu izina rya Yesu tugushimiye ko uri Imana ikomeye, Imana y'urukundo, Imana y'imbabazi, tugushimiye ko waturinze mu bihe byatambutse, iminsi ishize wabanye natwe, komeza kuduha ijambo ryawe kugira ngo rigure muri twebwe. Tugushimiye kubwa bene data bongeye kumva bakiriye imbabazi no kugira neza kwawe, tugushimiye kubw'imirimo wakoze, waratwigaragarije kandi ukomeje gukora, ntuhabwe icyubahiro. Data mwiza rero uri Imana ikomeye, ntacyo cyangwa se ntawe twakubwiranya nawe kuko urihariye turabizi. Rero niyo mpamvu duciye bugufi cyane mu mitima kugira ngo tubabarire, hanyuma uze kumva ibyifuzo byacu tugusaba uyu munsi. Reka uduhe none tugusaba, reka Nyiringabo Imana buri wese aza kukumva kandi buri wese agukina aza kukubona kubw'uyu mugoroba, kubw'iki gitondo, kubw'uyu muvandimwe uri gukurikirana inyigisho. Numugire neza ko yongeye kwitanga agafata umwanya, kandi reka byose bimuhere umugisha mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma tugiye kwiga amagambo meza ari mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, igice cya 15 n'umurongo wa mbere tugere kwa 8. Inyigisho ifite insanganyamatsiko ivuga ko gukomeza kuba mu mwami Yesu kugira ngo ubuzima bwacu bwere imbuto. Niyo nsanganyamatsiko y'uyu munsi, gukomeza kuba mu mwami Yesu kugira ngo ubuzima bwacu bwere imbuto. Reka dusome. Titire iravuga ngo ku gice cya 15 Yohana, Yesu acira abigishwa umugani w'umuzabibu n'amashami yawo. Dusome umurongo wa mbere. Ni umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uwuhingira. Ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho, iryaho imbuto ryose aryanganyaho amahage yaryo ngo rirusheho kwera imbuto. None mumaze kwezwa n'ijambo nababwiye. Mugume muri njye nanjye ngume muri mwe. Nk'uko ishami ritabasha kwera imbuto ubwaryo ritagumye ku muzabibu, niko namwe mutabibasha nimutaguma muri njye. Ni njye muzabibu, namwe muri amashami. Uguma muri njye nanjye nzaguma muri we, uwo ni we wera imbuto nyinshi, kuko ari ntacyo mubasha gukora mutamfite. Umuntu utaguma muri njye ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya bakayajugunya mu muriro agashya. Nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo ni byo byubahisha data, ni uko mwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Twongere dusome duhereye ku murongo wa 6. Umuntu utaguma muri njye ajugunywa hanze nk'ishami ryumye, maze bakayateranya bakayajugunya mu muriro agashya. Nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ibyo ni byo byubahisha data, ni ukwera imbuto nyinshi mukaba abigishwa banjye. Yesu nashimwe. Abakristo muri iyi minsi, cyangwa se abakristo benshi, babaho bakunda Imana ariko rimwe na rimwe tugacogora, tugatakaza ishyaka ku by'Imana, ku bw'umurimo w'Imana, cyangwa tukumva ko ibintu byadukomeranye. Ariko Yesu yaduhaye ishusho ikomeye, avuga ngo ni njye muzabibu w'ukuri, namwe muri amashami. Nk'uko yabivuze hano umurongo wa mbere, ndi umuzabibu w'ukuri kandi data ni nyirawo uhingira. Ishami ryose ryo muri njye ritera imbuto arikuraho. Rero bivuze ngo Yesu yaduhaye ishusho ikomeye, ngo ni njye muzabibu w'ukuri. Rero uyu munsi tugomba kumva ko, cyangwa se kumenya ko dushobora kubaho ubuzima bwa gikristo butanga imbuto tudakomeje kuba muri Kristo. Ntabwo twabasha kwera imbuto tutari muri Kristo Yesu. Hari imbuto z'umwuka zanganye mu Bagalatiya 22 ngirengo na 23, ariko hari imbuto z'umwuka, hari imbuto z'umwuka tubona muri Bible. Ntabwo twabasha kuzera tudafite Kristo muri twebwe. Yavuga ngo, yararimbye avuga ngo Kristo ni wanjye ndi amahoro, ndati muri Yesu nzibera,
kuba muri we nibyo biduhesha kwera za mbuto zose. Rero nubwo tubaho ubuzima rimwe na rimwe ducogora tugatakaza ishyaka cyangwa tukumva ibintu byadukomeranye, ariko reka tugendeye ku ishusho Yesu yaduhaye, avuga ngo ni jye muzabibu w'ukuri ndetse namwe muri amashami. Tukamenya ko tudashobora kubaho ubuzima bwa gikristo, tudashobora kubaho ubuzima bwera imbuto tutari muri Kristo Yesu. Yesu nashimwe. Rero ushobora kwibaza se kuba mu mwami Yesu ni iki? Kuba mu mwami Yesu ni iki? Icya mbere iyo turi kubaza ikibazo kiba nk'igisubizo cya mbere ni ugusobanukirwa n'umubano, icyo twita relationship. Kuba mu mwami Yesu cyangwa se kuba muri Kristo si ugusenga rimwe na rimwe, never, that's not true. Kuba mu mwami Yesu si ugusenga rimwe na rimwe, ahubwo ni umubano uhoraho, kumva ijwi rye, kumvira ijambo rye no kumwizera mu mibereho ya buri munsi. Ugomba kumenya ko kubana cyangwa se kuba mu mwami Yesu ntabwo ari ugusenga rimwe na rimwe, ahubwo ni umubano uhoraho, kumva ijwi rye, kumvira ijambo rye no kumwizera mu mibereho ya buri munsi. Icya kabiri ni ukumva ijambo rye, nk'uko Yohana igice cya 15:7 habitubwiye, nimuguma muri njye amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Rero umukristo udasoma Bibiliya aba ameze nk'umunyabihanga udafite amatara nijoro. Umukristo udafite Bibiliya cyangwa se udasoma Bibiliya aba ameze nk'umuntu ugenda mu mwijima adafite umucyo, udafite itara. Icya gatatu kidusobanurira kuba mu mwami Yesu ni ukuba mu masengesho. Isengesho ni umugozi uduhuza n'Imana, uduhuza no ku muririzi. Iyo dusenga Imana ituba hafi, ikaduha amahoro, ikaduha imbaraga n'ubwenge. Hari igihe nkunda kubwira abantu ijambo ryanditse mu Baroma 8:31, tuvuga ngo mbese ubwo itimanye umwana wayo izabura ite kumudana n'ibindi byose. Rero kuba mu masengesho, isengesho ni umugozi uduhuza n'Imana. Iyo dusenga Imana ituba hafi, Imana iduha amahoro, Imana iduha imbaraga n'ubwenge. Birakwiye ko dusenga tugahabwa aya mahoro yo mu mutima, tugahabwa aya mahoro batamenya, tugahabwa izi mbaraga ndetse n'ubwenge. Hari ubwenge bw'isi, hari ubwenge bw'ijuru, hari n'ubwenge Bibiliya itubwira. Ubwo bwose nibwo bwenge dukeneye. Ubwenge Bibiliya itubwira, bwa bwenge buduha guhitamo icyiza n'ikibi, bwa bwenge buduha gusobanukirwa ndetse no gusobanura, buduha kureba tukabona, buduha kumva tugasobanukirwa. Ubwo bwenge rero butangwa n'amasengesho. Butangwa n'amasengesho, uko usenga Uwiteka agenda aguha bwa bwenge. Rero ushobora kwibaza se ni ibihe byaba ibimenyetso by'umukristo uri mu mwami Yesu? Ni ibihe byaba ibimenyetso by'umukristo uri mu mwami Yesu? Icya mbere, agira imbuto. Imbuto ziboneka mu buzima bwe, za mbuto z'umwuka ziboneka mu buzima bwe. Harimo urukundo, kwihangana, imigisha igaragara mu muryango, kurekeraho ibyaha twamenyereye. Iyo umuntu yatangiye kuba muri Kristo Yesu, hari ibintu bimugaragaraho, harimo imbuto, harimo kwihangana, harimo imigisha ndetse no kuva mu byaha. Icya kabiri, aba afite amahoro n'ibyiringiro. Nubwo hari ibigeragezo, nubwo haba hari ibimuruhije, aba afite umutima utuje, aba afite umutima utuje. Icya gatatu, agira ubudahemuka n'umwete mu byo akora, aba excellent, akagira ishyaka mu murimo w'Imana, mu muryango, mu mibereho isanzwe ya buri munsi. Agira ubudahemuka n'umwete mu byo akora, aba ari committed, abe mu by'Imana, abe muri famiye ye, abe mu kazi akora, aba ari committed. Umuntu uba muri Kristo aba excellent, kuko agerageza gukora nk'uko mu Bagalatiya bivuga ngo mukore nk'abakorera so wo mu ijuru, badakorera abantu. Ibyo mukora byose mubikore bivuye ku mutima. Rero umuntu uri mu mwami Yesu, umuntu uri muri Kristo Yesu, agira ubudahemuka n'umwete mu byo akora. Hanyuma twabaze se impamvu tugomba gukomeza kuba muri Kristo Yesu ni iyihe? Ni iyihe? Icya mbere ni uko umuntu utaba muri Kristo ahinduka nk'ishami ryumutse. Iyo duta ijambo, iyo turekera gusoma ijambo, imitima yacu iruma, tukagwira uburangare n'ubwigomeke, tukagira ubwihebe. Iyo tudasoma ijambo, iyo utaba muri Kristo Yesu uhinduka nk'ishami ryumutse. Icya kabiri, Kristo niwe utanga imbaraga. Ntidushobora kwitsindishiriza ku bwacu, biragoye. Aha ngaha murabyumva cyane, biragoye ko twitsindishiriza ku bwacu, juste
intambara turwana n'ubuzima bwa buri munsi, abe mu kazi, abe biragoye, ariko iyo umufite aragutsindishiriza akakurwanirira kugira ngo none ugire za mbaraga, azitanga imbaraga. Rero niwe utanga imbaraga, ntidushobora kwitsindishiriza ibyaha ku bwacu, ikindi kandi ukamenya ko Kristo atanga imbaraga zo guhinduka. Yesu nashimwe cyane. Atanga imbaraga zo guhinduka kubera ko ntabwo wabishobora guhinduka ku bwawe, ahubwo atanga imbaraga ndetse n'amahoro yo mu mutima. Rero nta mucyo utari mu rukurura inkumbi, cyangwa se uko dutera imbere mu mwami niko abandi bashobora kubona Yesu muri twe. Ngo ntawe ukongeza itabaza ngo aritwikirize intonga, no. Uko iyo akongeje itabaza ngo aritereka ku gitereko rikamurikira abari mu nzu bose. Nako rero uko dutera imbere mu by'umwuka, uko dukomeza kuba muri Kristo, niko n'abandi babona Kristo muri twe. Bakavuga ngo bajyaga babona Yesu, naramukunze cyane, bakavuga ngo uriya muntu arasenga, ati uriya muntu yarasengaga, bajyaga yiherera agasiga abigishwa akajya gusenga, ati uriya muntu yasenga rwose. Bamubona gusa bakamubonamo ijambo. Utaratinye kugera kwa Zakayo akamubwira ngo ururuka Zakayo ndarari iwawe, azi ko ari umunyabyaha yambaye abakene, ariko akavuga ngo no, ndaba hano. Utaratinye gushika na hahandi abantu batinyaga kugera. Ubundi ngo ubuzima Yesu yabayemo niyo shusho y'umuntu yakabayemo. Ziriya mbaraga zose yari afite nibwo Imana ibishaka, ariko twebwe tugira choice zitari nziza. Ni ngombwa ko twongera kugaruka tukabwira Imana ati Imana, za mbaraga zagiye he? Za mbaraga zakoraga ibi n'ibi zagiye he? Kugira ngo Uwiteka yongere azahure umurimo wayo, ahembure. Kubera ko nta kiri kure, ndetse kandi byose twarabigabiwe. Rero uko twakomeza kuba mu mwami Yesu, icya mbere ni ugushyira ijambo ry'Imana imbere, gufata igihe gihagije, gufata igihe cyihariye cyo gusoma Bibiliya buri munsi. Buri munsi ugasoma Bible, ukagira schedule yo gusoma Bible buri munsi. Icya kabiri ni ukwiyegurira amasengesho, kuba n'isengesho muri gahunda, no gusenga no mu buzima busanzwe. Wowe ugasenga ibintu byose ukabyegurira Imana, ndetse kandi ukayiha umwanya igakora, ukareka kubureminga, ukayiha umwanya igakora. Icya gatatu ni ukwirinda ibintu bitujyana kure y'Imana, yaba ibikorwa, imico, inshuti zidufungira amarembo y'umwuka, ibyo byose bitujyana kure y'Imana tukabyirinda. Icya kane ni ukuba mu muryango w'abizera. Ijambo ry'Imana rivuga ngo ntitureke guteranira hamwe, ariko ngo tube mu muryango w'abizera. Umukristo ugerageza gutera imbere wenyine ajya acika intege vuba, ariko uri kumwe n'umuryango w'abizera ugukomeza, uguha ibyiringiro, ukuyobora, icyo gihe ndahamya neza ko urakomera cyane. Umukristo ugerageza gutera imbere wenyine ajya acika intege vuba mu by'umwuka, mu by'urugendo, ariko kuko amajwi aba ari menshi, ibimukuru aba ari byinshi, ariko iyo ari na timu, itsinda, iyo ari na gurupe, barazamurana bagashika kure mu by'umwuka. Rero ukwiye kubimenya, hanyuma ukagira kuba umuryango w'abizera. Uyu munsi ntabwo inyigisho nayigize ndende, nayigize nto cyane kugira ngo dusobanukirwe. Rero nsoza, Yesu aravuga ngo utari muri njye ntashobora kugira icyo akora. Umurongo wa karindwi nawukunze, tubwira ngo nimuguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Uyu munsi Imana iraduhamagara kongera kugirira Yesu icyizere no kuguma muri we. Abumva ko bacogoye cyangwa batakaje umwuka wo gusenga, uyu munsi ni umwanya wo kongera kwisubiraho no kwegera Yesu. Yesu nashimwe cyane kandi atugirire neza. Reka dufatanye dusenga Imana. Mana yacu, Mwami mwiza, turagushimiye ko uri Imana ikomeye, waduhaye ijambo ryawe, wandikishije ijambo ryawe ngo rituyobore, ritubere inkomezi mu bihe bikomeye, mu bitandukanye, ndetse ridufashe gufata imyanzuro imwe n'imwe. Twongeye kugaruka imbere yawe kugira ngo twongere tukubwire nanone, kandi dufashe gukomeza kuba muri wowe, duhumure, dukomeze imbaraga, uduhe imbaraga, kandi uduhe imbuto zo mu mibereho yacu,
kugira ngo tuzabashe kurabana imbuto babone ko dusenga Imana nyamana, kubera ko ntabwo twabyishoboza tudagufite. Dushoboze kwera imbuto za zindi zikwiriye abihannye, dushoboze kwera imbuto za zindi dushakaho, kuko dukeneye ko twongera kwera imbuto. Dukeneye ko tukwerera imbuto Kristo, tukerera imbuto abantu, tukakugira nk'icyitegererezo, tukagufatiraho urugero rwiza. Uganze mu mitima yacu utegeke. Ndakwereka mwene data ukurikiranye inyigisho afite ibyifuzo bitandukanye, afite ibyifuzo by'akazi, iby'amasomo, school fees, tuition fees, fashe kwishyura, iby'amadeni, iby'amazu, ababifite ibyo byose nubagire neza, ubacire inzira babashe kwishyura. Ndakwereka ingendo mfite, uzabane nanjye. Reka kandi byose ujye ukomeza kutuyobora, uduhe imbaraga zo kubikora. Ni urugendo rutoroshye, warivugiye ngo ushaka kugukurikira niyange yikorera umusaraba. Urangije uvuga ko ari urugendo rutoroshye, ariko ukomeje arakomera. Nudukomeze, buri mwene data numukomeze, buri wese numukomeze. Tugire neza, ganza utegeke mu mitima yacu, kubwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen.